uranga aho wari uri gukora iki? Ndi gukina amakarita. Uzi ko utagiye ku ishuri? Ntabwo niga. Ni ukubera iki utiga? Ntabwo banze ko nangiza. Ninde wanze kugutangiza? Mu rugo. Uyu ni umwe mu bana twasanze mu kagari ka Nyarufunzo mu murenge wa Mageragere mu karere ka Nyarugenge. Bose ntibiga, bari mu kigero cy'imyaka 8 na 15. Bavuga ko bavuye mu ishuri kubera impamvu zitandukanye bagaragaza zo mu miryango yabo baturukamo. Aba bana birirwa mu biraro by'ingurube, iyo babajije bavuga ko ntacyo baba bahakora uretse gukina amakarita mu gihe baba bategereje ibiraka byo kuvoma bakora, maze bwamara kwira bagataha mu ngo z'iwabo. Rwanga gukinira amakarita ni izihe ngaruka ubona ko butari ku ishuri bizakugera ejo hazaza? Nazo wowe kuba utiga wumva ko nta kibazo uzabona amakarita? Oya, kirahari. Ni ikihe ikintu nshaka kumbwira? Ibyo ko kwiga nuko mbona abandi bana bajya kwiga, nanjye nkumva najyayo. Ko bagiye kunangiza. Nyine byatewe n'iki ko butari ku ishuri? Byatewe n'ikintu ko nta mafaranga, ko nta myenda barabona. Ese ni iyihe mirimo ukora kugira ngo ubashe kubona amafaranga ahangaha? Ni ukuvoma. Ku munsi ukorera nk'amafaranga angahe wagiye kuvoma? Ku munsi ukorera amafaranga angahe wagiye kuvoma? Ni nijoro. Ayo mafaranga iyo yakoreye yashyira nde? Najyana mu rugo tukayahahisha. Kuba mutari ku ishuri yo mu bababwira ko mu mudugudu Ko bazatujyana kudufunga. Ni amaherezo n'ayahe? Amaherezo n'ayahe? Kujya mu ishuri. Ufite imyaka ingahe? 11. Bari ku ishuri ubona biterwa n'iki utari mu ishuri? Ubushobozi buke. Mama yarapfuye na papa yaradutaye, rero nta kuntu twabona twakiga. Ko ababyeyi baragenda bakajya mu kabari bakanywa, kandi nanjye njye niriwe ku rugo njyenyine, ndabona adafite umwanya bakajya kwiga. Umwe mu bana biga uturanye n'aba twaganiriye nawe yatugaragarije ko koko aba bana bataye ishuri ndetse nta kindi bakoretse kwirirwa muri ibi biraro by'ingurube, kuvomera abaturage no kubatuma bakabishyura igiceri cy'ijana. Kimwe n'aba bana bataye ishuri, bose bakabashyira ikosa ku bayobozi ndetse n'ababyeyi birirwa babona ibintu nk'ibi ariko ntibagire icyo babikoraho. Bari nka hano cyangwa ari hepfo mu biraro by'ingurube bategereje ababaha ikiraka bakabona uko babaho. Mwe ubonye bagenzi batajya ku ishuri, amakosa mushyira kuri indi? Cyashyira ku babyeyi no mu bayobozi b'imidugudu. Ubuyobozi uko badufasha, bagenzi bacu bakabafasha uko bajya mu ishuri. Ubundi umwana utiga ubona yakimarira iki? Mbona ntacyo, kuko muri iyi minsi akazi wabona utarize aba ari nako. Mushyira ku babyeyi. Guteka ibidusobanurira? Mushyira kuri papa kuko yaba yaradutaye ataradushyize no mu ishuri. None uwo amakosa yashyira kuri ndo utari mu ishuri zize? Ko babuyobozi. Ukora kuri ibiraro by'ingurube wiriranwa n'aba bana yatugaragarije ko bose bafite ibibazo byo mu miryango baturukamo, ndetse agaragaza ko aba bana birirwana nawe bitewe n'uko saa sita ateka bose akabagaburira ndetse bagasangira. Nk'uko nguko ujye iyo nibere hano mu kazi mbabona bari hano mu muhanda kandi imodoka ziba zicicikana, ubwo rero ndababwira ati mujye muva mu muhanda muze hano twiganirire hakurya imodoka zizabica. Ubwo rero nk'uko nguko nyine mbeze ko ari nk'ari ifubye, ndagenda nkahaha ibiryo nkababwira ati nimuteke murye ubundi muze kuza gutaka. Nimwe abana bagenda bananira ababyeyi babo, ariko n'ababyeyi babo nabo bakagiramo uruhare bakabaterera aho ngaho ntibanabakebura. Ubusanzwe ikibazo cy'abana bata ishuri gikunze kumvikana ahantu usanga hari ibirombe by'amabuye y'agaciro, ahari ubuhinzi bw'ikawa, ibiyaga ndetse n'ibindi bita bikurura abana kubera amafaranga bagenda bakurikiyeyo, rimwe na rimwe y'intica ntikize. Ibintu n'ubundi usanga biterwa no kudakurikirana abana neza uko bikwiye. Ni inkuru ya Ngabo Jules Jean Pasteur ku bufatanye na Ngabonziza Remy.